Aka kanya se? None aha ngaha, man. Akazi. Ubu se iminsi 2 irashize. Uraje uvuge na kari murore, dore ko abagore mutajya mwihishira. Oya, wimucecekesha ariko, Mbanda. None se ibi bintu ari kuvuga bifite ishingiro? Nakomeje kuzajya unshyanukaho. Ibi bintu byose nibyo nyuka abatoza, sibyo? Nyuka mba namuhaye amafaranga, ahubwo akajya kuyanywera inzoga. Harya ngo iyo utagaragaje umusa ntibona umuzengerezi. Oya, wari wasaga neza rwose, byari byiza, ariko oya, utu tuntu tuguhambire. Buriya rusi kuri afite umugore n'umwana. Ahubera injiji kuba se afite umugore bya buzima aragucuranga. Bebe, hagati aho nubwo wanejeje, ariko nyine mfite amatsiko y'ikintu wampamagariye. Niba ari ibi gusa umbwire twongere ndagacezanya nawe. Ako chérie, kubera icyo wambeshya? Njyewe Mbanda ntabwo nabikora, kuko nzi yuko kukubeshya ari nko kwibeshya. Rero sinakubeshya, ariko kanirwa akaba ntaramenya icyo nakubeshye. Wasanga ubwo gihari, ariko ari nk'akantu gato, kuko sinakubeshya. Chérie, njye gusa ukunda. Ibyo ni ibintu ugishakisha kugukunda. Nzakorere geste, nzakatana se kugira ngo wemere ko rwandenze mu buzima. Okay. Ufite umugore? Nyine meze nk'aho mufite, ariko urebye ntabwo ari umugore, nta nubwo ari umugore mwakompeta, kuko ni ikintu kiri aho ngaho gutyo gusa, nta nubwo dukundana. Wowe utekereze, ni gute wambwira ngo umukobwa we yaraje yisabira mu rugo, baba aribo batanga inkwano, bashaka no kwisabira twihagararaho, mbese twabanye ari nk'agahato. Niba unkunda koko, kuki warindiriye yuko mbyumva ahandi, ntubinyibwire ku giti cyawe, ukarindira yuko mbikura ahandi? None se chérie, we ntabwo wibuka ko nigeze kukubwira ko ngufitiye surprise? Ni ibyo nashaka kukubwira, ariko nkabikubwira mpita mwirukana kibanira. Nangaga uko ibi bintu birebera. Oya, ntabwo biza, ariko ntabwo mukunda kukurusha. Uri uwa mbere, uribanza ukanikurikira. Ni uko wenda ntakugereranya n'amagambo y'Imana, ariko ubundi nakavuze ngo uri Alpha ukaba na Omega. Ubwo se urumva tuzabana ute ufite n'undi mugore? Yehe, ntabwo bizi. Muri iyi minsi mfite imipango, ndashaka kumwirukana. Sure. Nkamwirukana neza akagenda. Ndabikunze, ariko nanone ni uko ngukunda, hari undi mukobwa ahita kwanga. Ako utagiye kunyanga. Ntabwo nakwanga pe, ariko nanone nawe ni amakosa kutambwira buri kimwe cyose. Njyewe buriya hari n'ikindi kintu njyewe numva nshaka kinini. Ndashaka ko muri iyi minsi umpata urukundo rwa rundi, ukamara stress, ukanyibagiza uriya mugore, tukibanira. Ubundi ntureba abantu b'iwacu, unabarebye bose ni njye wavangiye, abandi bose wagira ngo ni abametisi. Nuko rero mama we utamuzi, mama we yari ameze neza nk'umuhinde. Urumva abana b'iwacu nawe wagira ngo ni abametisi. Ni njyewe wavuyemo ndavangirwa mpinduka gutyo. Kubera iki? Umuruho. Ariko chérie, wari uzi ni uko ngukunda cyane, ariko ari undi yakureka, ni ukuri kw'Imana. Cyane nawe urashaka kunyanga. Ntabwo nakwanga, ariko ni amakosa. Ariko tekereza kubana nawe ufite umugore, ntakumbwira mpaka nkabyikurira ahandi hantu. Gusa ndagukunda nyine, ntabwo ndi tayari yo kukureka. Ntabwo wanyanga? Ntabwo nabikora. Ntuzanyange. Buri gihe ujye kuma bizu uyengerwa. Ariko ubundi nta n'ibirenze, ariko ngira ikibazo kimwe hasi bari ko usigaye unyifungaho byataye. Byagenze bite? Ku ishuri ntukinyikuza, nsigaye mbona nta bintu, urajagariye muri ino minsi. Wabaye iki, mwana? Nta birenze, ni uko muri iyi minsi hari ibintu mugiyemo. Ese utwo tuntu ugiyemo ko mbizi bajyaga umbwira amabanga yawe yose, buri kantu kwe nkaba nkazi, ubundi vi habaye iki? Asha, umva Riki, reka nkubwire. Urabizi nta kintu njya nguhisha na kimwe, ariko nyine nyemerera ibi ngibi mbiguhishe ko ntabwo ari byiza ko wabimenya. Buriya rimwe na rimwe bavuga ko kugira inshuti ari byiza, cyane cyane ubwira amabanga yawe mu gihe ubabaye cyangwa se wishimye, man, ukayibwira wumva uruhutse. Rero nanjye ushatse wambwira. None se cyagiye ko waje iwacu nkakubwira situation zibera mu rugo, ikibazo cyari kimbabaje, numvise nduhutse ku mutima mbikubwira. Man, reka urumbwire, nta kibazo. Nyine ariko nyine mfite ubwoba ko uramutse ubimenye wahita unyanga. Sinkwanga. Wishe umuntu? Hari ikintu cya danger wakoze? Basi I promise you. Mbwira ntarebe. Sawa, niba unsezeranyije ko utari bunyange. Nyine biriya bibazo byose ubona bibera iwanyu, intambara, iki, imvururu, Biju nyine mukuru wanjye niwe ntandaro yabyo. Biju? Biju gute se? Nyine Biju amaze iminsi ambwira ko afite chéri witwa Mbanda. Yaje kumunyereka nyine no muri telefone, nsanga ni ndebye nyine na ya foto iri muri salon iwanyu, nsanga mukuru wawe niwe wamusigaye. Abona bro wawe yarahindutse, kandi nagerageje no kumubwira ngo amureke, nyine arabyanga. Niyo mpamvu uriya mukaritasi asigaye aza mu rugo afite umujinya, yirakajwe. Yeah. Niyo mpamvu Afata asigaye nabi umugore we. yarahindutse nyine, byose ni Biju. Okay. Nyine mbere nabanje kujya nkibaza niba ari we cyangwa atari we, nkura nimero za Mbanda muri telefone ya Biju, nzishyira noneho muri telefone yawe, mbona handitseho bro, mpita nyine menya ko ari we. Ah, ntujye kure ubwo Mbanda asigaye akifunga, ubu yarakamaze ahubwo, ariko ntabirenze. Sha, niko nyine. Ntabwo ndi bukurakarira, ahubwo urakoze kubimbwira. Gusa impamvu ndayimenya hafi, ntabirenze ntabwo. Nyine ngewe nta ruhare mbifitemo. Oh, chéri, karibu ku meza. Mwari mutegereje se? Mwese twakurindiriye ngo turye. Nanjye mugaburire. Gusa isosi y'ubwoko ki? Akoze chéri, iyi sosi twaye. Ubu iyi ni isosi uba wateguye mu gihe we mba he? Chéri, karibu ku meza, isosi iraryoshye, nta kibazo ufite. Inyanya, ubunyobwa n'intoryi, nta soni? Ubu si yo wiranje ukagura nibura n'akanusu k'inyama? Ariko bro, ibi ni byo umuntu amubwiye. Ziba. Ubundi umutima mubi uzanye umuntu agiye kwirira n'uwiki? Muri uru rugo urahaha. Wajya wikanwa basi n'ibintu umuntu agiye kwirira akibirya afite appétit. Nyine rya. Umutima mubi. Wariye ngufashe amaboko cyangwa nagufashe umunwa? Ubwo urahazi wese, ntabwo urya. Arewe sha, ko sha muri abasirimu. Ako chéri, utumye n'umwana wanjye naruhiye icyuya nteka kuri iri zuba agiye atanariye koko. Nawe mukurikire. Mukurikire mbigusigire se? Nawe ntubirye. Ntabwo wabindya. Vaho, gerayo. Sigara ubiryo ugubwe neza. Ai, ubwo murarenzwe nyine. Nzagushakaho impamvu zose zishoboka zigatera njya kurenzaho ifi naguriye Biju, nayo tuyisangire. Jama wa ja nanjye ndamwizeye. Ngo ubwo murampimye rero. Ntabwo twiga, twaragowe, duhora mu bukayi abantu katese nimugoroba yanshajije neza neza. Icyo uba wigiye ubwonko ntibunaruha. Birajaguye. Reka nkubwire rero, igihe kirageze ngo umenye ukuri. Ukuhe kuri? Kw'imyitwarire umugabo wawe asigaye afite muri ino minsi. Ntiyiheze kandi. Ibintu umaze igihe ubona hano mu rugo, nta mahoro, nta ki, bifite iyo biva. Namaze kubyibonera. Wari uzi ko Mbanda asigaye aguca inyuma? Ufite amakuru cyangwa ni? Ibyo wihimbiye. Afite akandi kabici asigaye afite muri ino minsi. Uri mu mandazi, nta kintu uri bubuze. Uribuka umukobwa ujya nkunda kuzana hano bita Alliance? Reke garukira utambwire ko kariya gakobwa ko kantwariye umugabo. Umva, nagakubita, nagahekenya, nakajanjagura nkaka mpita ngasohoka ikarita yise have hehe. Nziza. Oya, ntabwo ari we wagutwaye umugabo. Gusa mbere yo kugira ngo yembe, yarambwiye ati: "Mumbabarire rwose sha, ntimuzanyange, ibintu ngiye kuvuga ntabwo ari byiza ku muryango wawe n'uwanjye." Ah, buriya ngo afite mukuru we bita Biju. Uwo Biju, ubwo nazaga iwanyu wanyeretse ifoto, mbona umugabo wanyu barakundana. Ni ukuvuga ngo Biju na Mbanda barakundana. Wiki? Niko bimeze. Iyo myitwarire yose uhora ubona afite, ni aho ngaho biva. Bivuze ko ubu ngiye kubona mukeba. Ariko serike, iyo ndeba, iyo nyitegereza, ubona ndi umugore mubi? Hari ikibazo aricyo ntwaye koko? Ntabwo uriya mwana w'umukobwa namwanga, nta n'icyo naba muhora, kuko uwo ararengana. Ahubwo se iryo shyano ngo ni Biju, narigera gute, naribona gute? Ryantwariye umugabo. Kubera ko buriya ungiriye neza ukamungezaho uwo mwana w'umukobwa, dore ko ntanamuzi, nagenda nkamwegera, nkamugira inama, akandekera umugabo, kuko ubu buzima turi kubamo ntibworoshye pe. Ashobora kuba yaranamubeshye ko ari umusore kandi ari umusaza. Ariko wambwiye nawe, natekereje, ndavuga nti wasanga yaramubeshye ko nta mugore afite kandi amufite, akaba ariyo mpamvu nyine yakomeje kukwitwaraho gutya. Ikindi kandi ngo barateganya kubana. Kuko iki? Barateganya kubana bidatinze. Nubona bakwirukanya rwose, namenye ko kabaye. Ako siriki, uru rugo hari icyo ntakoze? Basi se hari imyitwarire mibi baba barambonyeho Sha, ku buryo mukuru wawe yanyirukana? Njyewe mbona nta ribi ryawe nyine. Urumva niyo bici yabyitambitsemo, bituma umugabo wawe ahinduka. Ariko rero nanone ngewe ndumva wagenda ukamwegera, ugaca bugufi nyine, tugakora iyo bwaba, ukareba ko basi umugabo yahinduka. Naho ubundi iyi bici ngo ni Biju, sha, iragusenyera. Maseriki, kuhazi wambabariye ukazanjyana muri wikendi, nkajya gushaka uwo mukobwa, wenda nkagana nawe, nkareba ko hari ikintu cyavamo kizima. Uzi n'ikindi? Reka nzakujyane muri wikendi, ntize tugende tuganire nawe, twumve ibitekerezo afite. Wenda yava ku bintu akareka Mbanda, ahari n'amahoro akagaruka mu rugo, kuko nanone byanezeza kubona wongeye ukishima, mwongeye mukishima hano mu rugo, intambara zahoraga zikarangira. Kuko guhora mbona babaye kubera uriya, kubera Mbanda, ntabwo binejeje pe. Shariki, birandenze. Reka mpaguruke njye kureba ukuntu natekera umwana. Ariko noneho pe, umugongo uracitse. Mama. Karame, mwana wawe. Umunsi ntabwo turi buryabe na gato. Uzi ko Jama namuhaye amafaranga ajye guhaha? Ahubwo se umparahisha, reka muhamagare mubaze uko bimeze. Jama, Jama! Ah, cya nacyo kiba kizenuka. Mana yanjye, Jama! Jama, nkareba wakumamagara cyane, ni amahoro? None se wowe ujye wagere guhahira, nturateka ngo bishye, uze ugaburire umwana ko amasaha akuze? Si 1000 wampaye se? Ako si 1000 iragoye? Si amafaranga? Mu gitondo boss yabyutse, yibagirwa kunsigira senkisa z'amata. 1000 wampaye ndacyifashisha nguramo amata n'irindazi, ndajya kugira ngo numve ko mu nda hari ikintu cyajyamo. Ariko Mana yanjye, naruha, naruha. Amafaranga naguhaye wagiye ugura amata, ugura amandazi, urarya. Ni umwana wanjye wariye? We, ntabwo uzi se itegeko rishyashya ryasohotse muri uru rugo? Naribwirwa nande? Gizimana, reka ndikubwire. Icya mbere, mugomba kurya rimwe mu minsi 3, uri kumva? Usibye ko njye nabagiriye impuhwe nkakuraho umwe ikaba ibiri, kandi iryo rimwe mukarya saa sita cyangwa nimugoroba mu gihe iminsi 3 irangiye, uri kumva? Ubwo rero ngewe niba nariye, nta kosa nakoze, ni iryo tegeko rihari. Ubwo rero niba yibagiye kunsigira utwo dufaranga nyine, nkifashisha utwo ngutwo kabisa, munyihanganire. Ntabwo nari nzi ko kino gipeti nacyo kinza ari gikica. Ariko Jama, kusigaye unsuzugura ukarengera ngo bosi, hanyuma sijye nk'uru rugo ndi iki? Mabuja akazi, rega umenye ko wowe twirirwana hano iyo banyirukana nta n'akazi wampa, nose ukorayo. Mbabarira rero, umva imbere, umva imbere we, mbabarira, mva imbere, mva imbere. Wanze no kunyishyura ngo mukomeze mwihanganire ibi bihe mugezemo. Nkubone wagiye mwana wawe, ihangane, ndabibona urashonje pe, ariko ngiye ku muhanda kureba ko nakubonera irindazi, sibyo? Umutima uri gutera cyane, mana yanjye. Chérie. Karibu. Si ishati nayo nayiteye. Ahubwo gira utingiza Imana uraje. Uzige rwose nagushakaga. Wanshakaga none urambonye. Yewe, nagira ngo nkubaze impamvu usigaye usuzuguza umukozi kugeza ubwo wamuhaye amategeko ngo ntagatugaburire. Nabimubwiye uhari se? Nabimubwiye uhari? Mubwiye mpari. Ariko se chérie, ni iki naba naragukoreye cyatuma ngeraho nsuzugurwa n'umukozi, byatuma tubaho n'umwana tutarya tutagira dute ngo ntituzarye ngo niko watanze itegeko? Ni ukuri imburamukoro muri uru rugo. Ariko mana yanjye, imburamukoro. Imburamukoro nyine. Ubundi se ureba televiziyo ugura umuriro, urakora wowe? Siki. Akira ijyana ahubwo, nibyo byaba byiza. Kare nakwiyamye kuzajya Wa mugabo we koko, iyo baba noneho ndatabarwa nande? Tena kuzajya wamusenze ndavuga nawe ukavuga. Ziba. Chérie, mbabarira basi. Ziba. Mbabarira, ntabwo nari ngombwa ngo nkubite rwose, nari ngombwa ngo njye nkubaze impamvu icyo twicisha inzara. Sinari ngombwa ngo nkubite. Ariko se mana, dore n'amabuye urayataye. Ngo ninyijyane. Mu kanya uraje umbaze n'amabuye, uzi ndayakura he noneho? Iruhande ca hano ugende. Ariko se, ubwo se ukemuye ikibazo cyanjye nkugejejeho? Ndakubwiye ngo mva iruhande genda. Uyu mugabo nawe. Yewe, hamagara uriya mukozi wawe umubwire byibura ajye anyubaka kuko nanjye ndi umugore muri uru rugo. Ndakubwiye. N'ubundi inkoni narazimenyereye, nushaka kunyica. Warazimenyereye? Narazimenyereye, ndashaka ngo unsobanurire impamvu. Warazimenyereye? Narazimenyereye. Warazimenyereye? Kandi warazimenyereye. Warazimenyereye. Niba warazimenyereye noneho njyewe nzakwice nkwirege. Njyewe nzakwice nkwirege ngo warazimenyereye, nta soni. Hey, ibyo ngibyo bijya biguha isomo, ntabwo ugomba kuzajya wirirwa unsumbuwe. Warazimenyereye, ubutaha nzakumaramo umwuka.